적당히 그냥 먹어. 무슨 뭐냐? 왜? 무슨 뭐? 왜 안 있어? tuvuge mo muri kwa gusangira n'umuryango habaye makantu ku muhungu wanje witwa Jihad turimo dusangira twese nka famiye muzi ko nafashe inyama arayincapura mwarabibonye hari kometero zaje zitandukanye inyishi zaradushimye ariko hari imizaje zinenga kirema ufite nuwawe muraranaho uretse gusangira yuko ubu ngubu tuvugana bisingo inama ikindi abakeneye ya miti yaba ku ruhare rw'abagabo yaba ku ruhare rw'abagore ibafasha mu kabariro ibafasha mu bintu bitandukanye by'ubuzima ye harimo ya infection zo mu gitsina harimo yo kubaka inkoresho z'abagabo harimo umugore kumera neza mu gitsina hariyo gukurura imyeyo aho ngabibona mukundi ko ari ubugoryi n'umuntu w'umubyeyi umuntu w'umusaza kurwanira inyama n'umwana we ngiye kubivuga muri ubu buryo wowe ufite iyo myumvire wako mumfashe namwe kuri comment muze kugira icyo muvuga uko mubyumva ati biragayitse ngibyo ni ubugoryi kuburwanira inyama n'umwana wawe iki ibintu nk'ibyo ariko icyo nshimye imana nuko ahani puberi ahani mu runero noneho mu rwogero arengaha ahani buryohe TV hejuru buryohe TV yubahwe ndabasohoje mwese abakunzi ba Buryohe TV aho muri hose kuri uyu mugabane wa Afrika ari nawo nanjye mbarizwamo by'umwihariko mu gihugu cy'u Rwanda amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali ariko noneho by'umwihariko mu majyepfo kuko ariho nkoreye ino video ahandi ndihuye ahazwi nk'ibutare mu bihe byashize nkaba ndi muri hoteli cyangwa moteri nkuko muhabona ndi muri chambre aha ntago ari iwanjye ndi muri moteri yitwa Happiness Star Motel Happiness Star Motel iyi ndimo kaba ari B hari indi ya A cyangwa A na B bivuze ngo ni ebyiri zose ni z'umuntu umwe ariko ndahabatuye ni ahantu umuntu agirira ibihe byiza namwe murahabona mu mwisho w'iyi ndangiza ino video uco ngiye kubagezaho ndaza kubatambagiza mbereke muri dushuko hameze iki ahantu hari midiva nziza nako ndabibereka ok nibutsa abatarakora subscribe uyu ni wo mwanya muyikore utarayikora ngiye kuguha isogonda rimwe ryo kuyikora niba ko kudukunda ushimye ibyo tuguha ndagushimiye wowe ukanze subscribe kuri BTV cyangwa Buryohe TV kandi ntabwo nibagiye gusuhuza bo muri diaspora uhereye i Burundi, Tanzania, Congo, Uganda, komeza za Kenya, Mozambique, Malawi, Zambia, South Africa hose tuzi ko mudukurikira tugiye ni rwotamasimbi za ku mugabane wa Amerika, uw'i Burayi, wa Asia, Oceania mwese tuzi ko mudukunda muri akadahemuka kuri Buryohe TV. Episode y'uyu munsi rero muti tuje kuvuga kuki. Hari aka video
nasohoye mu minsi ishize ndi kumwe na famiye yanjye umugore n'abana turi kurya umuceri w'ipirawu urimo n'inyama twari twabihawe na Great Hotel ikorera mu Kiyovu kugura ukundi dukunda iti tukatuboherereze ibyo kurya kuko muratwubaka babiduhamo nk'impano aribwo twabishyize ku bose babireba none hari akantu kabayemo ngira ngo tuvugemo muri kwa gusangira n'umuryango habayemo akantu k'umuhungu wanjye witwa Jihad turimo dusangira twese nka famiye muzi ko nafashe inyama arayincapura mwarabibonye hari kwa metero zaje zitandukanye inyinshi zaradushimye ariko harimo izaje zinenga kiriya kintu ngira ngo nduse nkaho tukivugaho gato tukivugeho hari benshi babinenze bavuga bati iki kintu kigisaza ngo kirwanira inyama n'umwana we ati biragayitse ngo ibyo ni ubugoryi kuba urwanira inyama n'umwana wawe iki ibintu nk'ibyo ariko icyo nshima Imana nuko abaje muri iyo sens babigaya nibo bake ahubwo ababishima bo babaye benshi bitewe na kometiza kuko nakantu nashyize ku nkuta za Buryohe TV hose haba Instagram haba TikTok haba YouTube ari iyi ngiyi turiho haba Facebook haba X ari Twitter ndumva na status yanjye WhatsApp kuko status yanjye WhatsApp ikurikirwa n'abantu benshi barenga 2020 status gusa ya WhatsApp rero ndagira ngo bako mumfashe namwe kuri comment muze kugira icyo muvuga uko mubyumva rero ngiye gusa nkaho mvuga kuri kiriya kintu cyabaye cyo gucapura inyama bamwe bakabibona mukundi ko ari ubugoryi nk'umuntu w'umubyeyi nk'umuntu w'umusaza kurwanira inyama n'umwana we ngiye kubivuga muri ubu buryo wowe ufite iyo myumvire ugira ngo iyo mba ndi wa mu papa w'igisimba mu rugo utari inshuti y'abana ndumu papa utisanzurwaho n'umuryango wanjye nkomokaho nabyaye cyangwa nashatse ugira ngo uriya mwana wancapuye inyama ugira ngo yari kuyincapura harimo nabashatse kuvuga ngo karango ni akantu twapanze wapi uru ruriya mwana yarantunguye ako twapanze ni ukwifatira video gusa kwirira irapirawu y'inkoko irapirawu ivanze n'inkoko uri iti hoteli yari duhaye niko twari twapanze tujya ngo twitwikire nyine ariko kare ko gucapura umwana wanjye acapura inyama uri ya Jihad ntago karimo niwe wabyiyunguje ngiye kubona mbona ngo wa kandi koko katumye narebwa kanatumye abantu bagira amagambo menshi noneho narindi ugira ngo yomba ndi igisimba ndi intare mu rugo rwanjye ugira ngo uramwanya ari gukora kare akantu kuko yari kuba azi ko namucamo kabiri ntakora icyo kintu nkamutuka nkanamukubita nkamubwira nabi dore rero impamvu umwana yakoze kiriya kintu nugire ngo nukubahuka papa we ntugire ngo nugusuzugura papa we ahubwo ni wa mubano twakoze ni bwa bucuti twakoze hagati y'umuryango twese kwisanzuranaho kandi bamenyesha ko kiriya kintu cyo gucapura nuko aruriya wabikoze buriya ntago ari ubwa mbere bikozwe buriya mukobwa bakunda kubyinana n'akariya gatoya nabo rwose ari igihe uba wifatiye nk'ikintu ngo pwaco kandi natwe wenda we yarabintanze kuri iriya videwo arabinkora niba mwararebye neza
Jihad yarayincapuye murusha ingufu ndayimwaka. Niba mwarakurikiye neza mwabonye ko mama buryohe nawe yahise yincapura. Kandi icapura rya mama buryohe nta muntu warivuzeho ayincapura. Ahubwo ikintu bavuze cyane ni kuri iriya uriya mwana wanjye tuyirwanira. Nta murusha ingufu ari we wantangiye. Mwibuke ntago ari njye yatangiye umwana wanjye, ni we wantangiye murusha ingufu ndayimwaka ntiyayitwara. Ni mama buryohe nawe abarayinyambuye. Bishatse kuvuga iki rero? Buriya ni ubwisanzure, ni umubano, ni ubucuti bugaragara hagati y'ababyeyi n'abana babo. Hariya nta bugwari burimo, hariya nta bucucu burimo, nta bugoryi burimo. Nuko hari bamwe bagiye bavuga icyo kintu. Ese wowe urimo ndeba, urimo ureba iki kiganiro, koko ubona hari ahantu narakoze ubugoryi nk'umuntu w'umusaza ubyaye bari abana ko nagombaga gusa nk'aho ngindagurana n'uriya muhungu wanjye agiye ashatse kunyambura inyama? Nakoze ubugoryi? Rero isomo njye nagira ngo mbabwiremo, kiriya ntabwo ari ubugwari, n'ubucuti dufitanye rwose nk'umuryango. Ababibonaga mukundi rero rwose, ni ukuri mwe kugira gute, mwe kubibonamo uko kundi kwanyu, mubonemo ko ahubwo mbashishikariza nk'umuryango, ababyeyi, abana, kujya mufata igihe mugasangirira hamwe, mugakina. Biriya byongera urukundo hagati y'umuryango, hagati y'ababyeyi n'abana. Biriya ntabwo ari ubugwari rero ku bantu bagize uburyo babifatamo, rwose ntabwo ari ubugwari. Iyi ntabwo ari ubugwari, ahubwo mujye muhora mukina, no mu mikino mukina nk'ababyeyi n'abana, mukine na kuriya muba musangira. Niba ari urutoryo afashe kaci, biriya hari ibyo. Niba mwarabibonye, nimwabonye ukuntu ka kana kasetse gatoya kabaju karishimye kabonye papa wabo arimo akina na musaza buriya Jihadi, turwanira akanyama inyama. Biriya ni ibintu bituma abana bibona mu babyeyi. Rero nyamuna, biriya ntago byica umuco, biriya ntacyo bihutaza mu mubano, ntacyo byangiza mbese mu mubano umuryango ufitanye hagati y'abana n'ababyeyi. Rero nicyo nagira ngo rero mvugeho, ariko namwe mukurikiye iki kiganiro mubibona gute icyo kintu mvuze? Hasi muri comment hano mugira icyo muvuga. Mu gusoza rero, abakeneye ubujyanama, ubufasha kuri Buryohe TV, izo nimero muri kubona hano hasi, izaba ari ubujyanama bwo gutera akabariro, ubujyanama bw'ibitagenda mu rugo hari icyo mutumvikanaho, izo nimero rwose muraduhamagara tukabagira inama. Ikindi, abakeneye ya miti, yaba ku ruhare rw'abagabo, yaba ku ruhare rw'abagore, ibafasha mu kabariro, ibafasha mu bintu bitandukanye by'ubuzima, niyo nimero n'ubundi muhamagara, ubundi tukayi bagezaho mugatera akabariro neza. Ikindi, mu gutangira nababwiye nti ndabatembereza no motel yitwa Happiness Star Motel B, byibutsa ko hari A. Niro ngiye guhaguruka hano, ubu ninjye uri kwikamera, nta kameramani mfite, ninjye uri kwikamera, ndi handi huye nyine muri hoteli. Ubwo ngiye kubereka buri kantu kose, ngiye gufata kamera nyizengurutse mbereka twagiye. Ngiye guhera ku gitanda. Iki gitanda ni igitanda cyiza cyane nkuko mukibona, ngiki rwose murakibona.
ufite nuwawe muraranaho uretse gusangiye uko ubu ngubo tuvugana bisingo nta muntu turi kumwe nabasize mu rugo mama w'uburyohe akana gatebe kariho utwo tuntu akanika GBL numva aho muziki muziki ntago nagushyiramo hari igihe bankobita copyright ko nyine ni alonje nitwaje kugira ngo mbashe kugira iyo n'amazi nywa urabibona iyi ntebe rero nayo iri mu cyumba murayibona ngiyi izi niye suime ebyiri babateganya ko ushobora kuzana n'undi muntu ariko nge nari naje ndi ngenyine iyo ntebe rero ni intebe ushobora kwicaramo mu gihe uje kwiruhukira utashaka guhita ujya kuri iki gitanda nahangaha uba wiruhukiye intebe nziza rwose yidiva urayibona rero dukomeje kuri garderobe dore ngiriya murayibona kanje nyegire inyuma kugira ngo muyibone neza garderobe ngiyo reka ndanyegere kanyegere hano nyine urabibona ni kabutura yanjye nari nambaye dore aha ni wa mwanya muremure ujyamo amashati n'iki ariko reka ngire di kanyifungure yose dore ibyo aha noneho hirya hari akandi karyango uretse mu karebe nako ariko kano ibirimo kanaga pasi naje nitwaje iyo ni papier hygienique ariko njye sinikoresha nihehesha amazi ntabwo njya nkoresha niyo mpamvu irimo hano igifunze ni iyaha ngaha ntabwo ari iyanjyayo iyo sabune niyo naje nitwaje karahumura neza mwakagura ikarito yako nibigura hafi 20 ikaba karimo amasabune 128 mwakagura nanjye naje nkitwaje utungutu natwo ntubasobanurire iyi parfum nisiga ndayibatuye nayo dore yitwa gutya amavuta n'ariya nisiga rubi utwo ni utuntu twikorogate n'iki nyine muratubona hejuru hano naho ya miti ndi guha abanyehuye harimo ya infection zo mu gitsina harimo iyo kubaka inkoresho z'abagabo harimo umugore kumera neza mu gitsina hariyo gukurura imyeyo aho ngaho irimo noneho dukomeze ubwenge yari garderobe ndimo mbereka reka negire inyuma nyibereka neza ahandi rero ni iyi meza iyi meza dore ngiyi rwose niyo ufite laptop machine wayigiriraho rwose ayo n'amazi ndi kunywa iyi ni ntuza utu ni utuntu twanjye na telefone yanjye yindi utu ni utuntu tw'amajwi nyine hari natwo muri kumva ndi kuvugiramo aka ni akantu usanga muri shambure mukarebe neza harimo ibintu byose dore niya ntuzanire baraduha welcome to happiness star motel ubwo tari mubonereho na nimero ndibwira ziriho rwose muzizuminge nyuma yaho ngaho rero hari na televiziyo iyi ntuza ntago nayiberetse miruwari niyo iri mu cyumba apana muri dushe iyo miruwari murayibona dore rero na televiziyo iyi televiziyo rwose munange uyu ni umuryango winjira muri iki mo hano ni uko iyi videwo nyifashe nijoro nsohotse hanze n'ubundi ntabwo mwahabona neza ariko hari indi videwo nzafata nerekana hanze ejo ubu turi saa 9 z'ijoro nibwo ndi gufata ino videwo turi saa 9 z'ijoro noneho iyi ntebe nafashe videwo nicayeho niyo ijya kuri iki kuri iyi meza aha noneho mu kugira muri dushe yes akangaka ni akantu ukiva muri dushe ugira gute ukandagiraho kakakomutsa munsi y'ikirenge noneho hano muzi icyo hamara kwiborosa gukaraba mu maso iki ibintu nk'ibyo byose iyi ni miruwari murayibona aha ni puberi aha ni mu runero
runero noneho mu rwogero arengaha ari mu rwogero hasi nuko tuzamuka dore aka kantu rero n'amazi ashyushye kandi ukakuzanira amazi ashyushye ukoga neza rwose mbese ni ahantu heza cyane ndahabatuye ngira ngo murahabona bibutsa ngo urwo ni urunero kubyo nabyo muri kubibona noneho ubwo kuko ni urugi rwiza rukoze mu rubaho rwiza urabibona utuntu dukweto twanjye naje mfite zikamambiri zo ni iza hano ntabwo ari izanjye baba bateganije ko mushobora kwinjira muri iki cyumba muri abantu babiri bakashyiraho kamambiri ebyiri na suwime ebyiri izi ni inkweto zanjye rero izi narahebye izi nkweto narahebye uko muzibona muzibone gutya cyane cyane urunguru do uri hejuru y'ibihumbi ijana ubwo rero ahangaha mbibutsa ko ari ihuye muri moteri cyangwa muri Happiness Star Motel kabiri ihuye aho bita mu itaba ni icyumba kinini cyane reba no hejuru noneho kuri parafu ko hameze mwahabonye naho ndahabereka rwose do iyo ni parafu mwahabonye iyo ni parafu rwose ya rero akaryoshye nigatinda mu itama mbibutsa ko hano ari ihuye muri Happiness Star Motel B hari A yo yeruguru yanga ariko generaye muri B igitanda ni mu mahumbezi uraryama ukavimvira ubwo rero abihuye cyangwa abashyitsi bahasura ntimuzatangwe na hano murakoze mugire ibihe byiza n'umukunzi wanyu Papa Uryohe.